umwataka avuga ngo ikari imyenda myiza ni wetano sari motoro baranze stop playing ngo ndutinya ntabwo ngira gushaka amafaranga bibi ndi amafaranga mu buryo bwiza abantu baranumira nkaza abantu baranumira nkaza babyinira abantu baranumira nkaza namamaza company zabo zitandukanye ibyo byose nabigezeho kuko natinjiye mu kibi abo nashyize iteka imbere kashoboza guca mu ibintu kandi agomba no kumubwenge bwo kubicamo Sirini umuntu avuze wetandukanye n'undi mukajya muri comment ngo basigaye bakurya ngo uribwa n'abahungu ngo Eric yakutwaye umugabo. What the fuck bro, I love woman kugira ngo mene ko ngiyewe nkunda n'abagore nzanabyara n'undi mwana wa kabiri soon as possible. Ngiyewe I don't like that shit bro. Ndabyara undi mwana ubera ashobora kuza ari umukobwa kuko nduma nshaka n'umukobwa cyangwa kaza ari umuhungu. I don't give a fuck. Agagujya akina na Nirani man akamubera umuvandimwe wa hafi. Njyewe nangwa mbreminga abantu bari abatinganye babishyisemo uko babishaka ariko njyewe mfite intambwe ngendera mfite umurongo narengwa. Njyewe mfite umurongo narengwa you guys. Njyewe mfite umurongo narenga. Hanyuma ku bantu bakunda Mama Nirani mukomeze mumukunde kandi no kuba tubonana njye na Mama Nirani habaho kumvikana. Niyo mama abwira mu rugo mugomba kumvikana you guys. Mukumvikana hagati y'umugabo n'umugore mugafata umwanzuro, hagati y'abakundana n'abashakanye bagafata umwanzuro. Ntabwo ibintu byose biba bigomba kuba kumuntu atumvikanye ngo babane n'unde ku gahato. Ntabwo umuntu agomba kuba atumvikanye n'undi ngo babane ku gahato. Bro stop man. None uzasanga muri kwicana mu nzu ngo mwakubise mwarwanya mwagize gute. Iyo utumvikana n'umuntu leave. Starting wallahi man. Genda bagira inama nk'umuntu ukuze hano ndabiza arimo abantu banguze bankurikira ariko ngenda bagira inama kubyo nabonye inosiyo gato nabonyeho hari icyo yanyeretse bro. Kandi ndacyari mwisi. Ndakumbwira ngo rero ndakunda byangeze gute se man fresh. Kujya kumbwira rero man njyewe mfite famille nitaho. Umwana bari mu rugo nkamishyura nkamwishyura everything nyine ntabwo ari ibyo buzahabwa biriho. Nagira n'abantu mfasha muri famille harimo barumuna banje, nagira n'abashiki banje mfasha muri famille, nagira n'inshuti zanjye n'abavandimwe mfasha, nagira na mama wanjye mfasha. Man nta kintu na kimwe nabuze mu Uwiteka ngo njye mu butinganyi nta na kimwe bro. Ari amafaranga ndayafite ndayafite bakundanaga nyuma kumva ko yagiye ngiye mani ngiyewe nizerera ngiyewe se mu ngudujwe n'akazi bro. Ibintu biri kunda akazi for sure. Urumva man ibiboro man yabiri kunda akazamane mutazatuma ndira kuri live bro. Nta kintu naburiye man mu Uwiteka ngo njye kugishakira mu butinganyi man. Ntabwo mwankunze kubera ko nagiye mu butinganyi. Nta kintu na kimwe mwakanze kuri foro kubera ko nagiye mu butinganyi. Nta kintu na kimwe mwigeze mubona kuko nagiye mu butinganyi. Byose nagezeho nabyetse Uwiteka nabisaba ibinshoza kubigeraho. Kandi Uwiteka aracyamfasha amanywa nijoro. Rero kumbwira ngo nagiye mu butinganyi ngo asigaye bambye birayiboro birambya mu mutwe ariko kubera ko mbanze ukuri nanone nkabyitandukiriza ariko kugiye kumenya mujye muri comment man mwandikamo ngo benda yabaye mutinganyi. Ushobora kumbwira ikintu nabuze kugira ngo njye mu butinganyi mumbare mukimbwire mukinyandikane muri comment. What the fuck mumbare mumbwire ikintu man nabuze mu buzima. Rero kunumba nsamana uri kunumbansa ngiye mba nihirinze man ku buryo utashobora no kubyumva. Ariko ntabwo ushobora kumbwira ngo naburiye ikintu man ngo njye mu butinganyi. What the fuck man, stop bro. Hari ibintu mushobora kuba munavuga mukagira ngo biroroshye. Hari ibintu mushobora kwaturiraho n'umuntu man mukagira ngo biroroshye.
ntago iyi si mana hari abantu bakira ibintu nyine hari abantu mani bakira ibintu bitandukanye. Njye mba nababaye fo byadanje ariko njye mba nababaye mana, mba nababaye byatanje, ntabwo nshobora nta nubwo nibona mw'iyo shusho, kisi nshobora kwibona mw'iyo shusho mana, ntabwo nshobora no kwibona. Urumva amagambo yanyu nta kintu ashobora guhindura no mu buzima tu, kubera ko mfite ibintu byinshi mari majije kugera ku buryo utambwira ko nshobora kuryamana n'umuhungu mana fo amafaranga Imana yaramfashije ndayabika bigakunda mana. Urumva nari mfite n'umuvumo wo kutabika amafaranga, ndayisaba ndayibwira ngo mfashanya se bingira byemera mana, ima ubwo bushobozi. Nkanze kuyavuga ngo umuntu yabaye mutinganyi, what the fuck bro. Ibyo biboro ntabwo ari fresh man, izina ry'Imana ngewe byarandenze, kandi no kubona natandukanye n'uwo twahoze dukundana ndumva nta kibazo mutagomba kumbreyiminga. Urumva ntabwo mugomba kumbreyiminga man, umuntu agomba guhitamo icyo ashaka. Ubu buzima uhitamo icyo ushaka, ntabwo umuntu aguhitiramo man. Umuntu ntabwo aguhitiramo ngo akubwire ngo shaha kandi wari ugiye guca, no, umuntu acashaka bro. Kweri ngurana yeke se Mungu bro, urimo uravuga utugambo kandi mfite amafaranga ndimo ndayinjiza amanywa nijoro, turabura mu nzira none ahantu abantu babera turabura mu nzira. Iyo wabyanditse nka kureba nkagusuhuza nka kwiyore n'ubundi nkabona nta n'ikintu wahinduraho mu buzima, kandi ngewe bro mfite amafaranga mube gukura ahantu ma uraho uri mu magambo. Reka mabwiza ukuri, nta muntu ujya uzamukira mani ku ipfunwe ry'undi. Urumva nta muntu ujya uzamukira ku mubabaro w'undi. Ibyo ndabibabwiza ukuri, njye nazamutse bingo yari njye wabivuna iki, ntabwo nikize nanga umubiri wanjye ngo njye mu butinganya, never. Kandi no kwambara gutya bro, ngiye ibintu byose ngezeho, ndi umugabo wanyu guhamya ko Yesu akora mana. Ni ukuri kw'Imana, ndi umugabo wanyu wo guhamya ko Yesu akora bro, arakora. Aho yambanye ndahazi, ahangejeje naho ndahabona, kandi ndacyasa man nyine, kandi nawe ndabizi ko atansebya tu, ntabwo yansebye. Ariko nyine bamwe muri mwe comment mwandika zirambabaza. Kuva nabaho nibwo bwa mbere narakazwe na comment, kuva nakitwa nje nibwo bwa mbere kabisa. Ngiye nafashe umwanzuro ngatandukana n'uwo twaje dukunda, ntabwo ngomba kuvuga ngo se Mungu ngo Eric. Uzi ko no mu bintu nshobora kuba narapfuye nawe bro, habe ni na 0% mani y'ibintu twapfuye bya Eric. No se ubundi aho nabaga naho sinze ntabwo yabaga hari, kweki mujya ku blaming umuntu. Aho nawe ndi kumwe na Eric ntabwo yabaga hari bro. Ngiye mukomeze muvuge icyo nabisabira nyine, nta muntu uzamukira mani gusebya umuntu, nta muntu ushobora kuzamukira mu gusebya umuntu mani. Ushobora kumbwira ko uzamukiye mu kunsebya, ndubundi ushobora kuzamuka ariko ntabwo bitinda birashira. Ahubwo wowe shaka ibyawe, shaka ubutumwa bwiza ubwira abantu, ushaka ibikorwa byiza ugeza ku bantu, ushake n'ibintu byiza ubwira abantu. Ntabwo ibintu bibi bishobora gutuma ubona mani abo followers, ntabwo ibintu bishobora gutuma ubona abo followers n'undi baraza bagagenda mani. Turwanirire ahubwo gukora ibyiza gusa mani. Urumva genda hamya neza ko
ibibazo byose muba mwaramvuzeho nyine ni uko umuntu aba yabicecetse akihangana tu, ariko njyewe ndahamya neza ko umuntu yihitiramo mani inzira agomba kujyamo. Njyewe nihitiyemo inzira ngomba kujyamo, kandi no gutandukana rero ndumva nta cyaha nakoze, kuko nyine nagerageje ibishoboka byararangiye. Ubwo rero none kirabeza mu minsi iri imbere nabwo muzabona undi mukobwa muzavuga se nabwo ko turyamana nawe. Mani njyewe nkunda abagore mani, kandi abagore bambaniye neza. Umugore yarambyariye, umugore yamaye umwana mwiza, abo najya kubasura muri ako kageni. Abagore bafite akazi kenshi bakora, abagore bashimisha abagabo. Ntabwo njyewe najya kwanga umugore bro. Ntabwo mbitekerejeho mbona ko natakwanga umugore. Gusa abantu mwese muri hano mushaka gusohoka uyu munsi birabera i Nyamirambo hano The B Lounge ku rukiko, muze man, muze kabisa. Urumva muze turye i Nyamirambo twirire show, kuko n'ubundi amagambo azawe baravuga, ariko njyewe mumaze iminsi bimumeze, ariko ngiye gukorera amafaranga n'ubundi ijoro ndayakorera. Ejo nzakorana The Wave, kuwa mbere nkorere The Wash, kuwa kabiri mbafite akandi kazi. Kandi ngiye nongere mbabwize ukuri, mu abantu bose babona ubuzima buri kwanga. Ngiye naturutse i Nyanza mani mu majyepfo, najyaga gushesha umuganda mure, gushesha kandi nikoreye imyumbati ku mutwe.